Ikaze cyane kuri The Fina Topic. Wakoze kubana natwe. Niba aho uri hose udukurikiye, ukomeze kugira ibihe byiza kandi ugubwe neza. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku izina Vincent cyangwa se Vincent. Niba witwa Vincent, ndagushuje, aho uri hose ukomeze kugira ibihe byiza. Vincent ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini, risobanuye umutsinzi. Mu Cyongereza ni "the one who conquered". Vincent aba ari umuntu ukunda kwiyemeza kandi agafata inshingano, niyo byaba bimushyira mu byago. Vincent kandi ngo icyo yumva ko ari ngombwa kuri we aragikora kandi akagitambukamo neza. Vincent ngo aba akunda ubushakashatsi, bityo imipaka y'aho aba ari aba ashaka kuyirenga. Mbese iyo ari mu nzu aba arimo gutekereza ibyo hanze, iyo ari mu gihugu aba atekereza ibyo hanze yacyo. Vincent arafungutse cyane mu mutwe kandi akunda kunguka ubumenyi burenze ubwo yari afite. Vincent ngo kandi ntabwo atinya ibigeragezo byose bigoye bishobora kumubangamira mu buzima bwe, kubera ko usanga ibyinshi yarabitekereje kandi yarabiteganyije. Vincent kandi ngo arihangana kandi akanitonda. Vincent akunda gukurikirana imishinga ye kugeza ayishoje atitaye ku nzitizi, kandi ngo ntabwo ashobora kwihanganira gutsindwa uko byagenda kose. Vincent cyangwa se Vincent agira amarangamutima hafi, kuko ikimushimishije cyangwa ikimubabaje arakigaragaza. Ba Vincent kandi ngo uba usanga bakunda kureshya abagore, ni ukuvuga ngo umugore wese umubonye ahita amukunda. Ariko kandi akunda ubwisanzure bwe, ku buryo atishora mu bushuti ubwo ari bwo bwose. Nubwo benshi bamukunda, ariko we akenera umwanya uhagije wo kugira ngo amenye neza ibyo agiye kujyamo. Vincent aratuje kandi agira inshuti nyinshi, mbese biragoye kumubona yasamaye. Gusa ngo Vincent arakara vuba kandi acika intege iyo nta muntu umushyigikiye. We yari Vincent twagarutseho uyu munsi. Ushaka nawe ko tugusobanurira izina ryawe, hasi muri comment section utubwire, tuzarigaruke ubutaha. Mwakoze kubana nanjye. Jya hasi kandi subscribe, ujye uhora ubana natwe buri gihe. Mwakoze.